ni umutoza wageze muri ekipe ya Rayon Sports kubera kumara imikino igera kuri ine ataratsindwa. Imikino ye ya mbere yatoje muri ekipe ya Rayon Sports, bamwe batangira kumwita teacher, abandi batangira kumwita Pepe Guardiola nk'umutoza nyine w'umuhanga. Kuri iyi nshuro rero imvugo yatangiye guhinduka, benshi batangiye kumubatiza amazina agiye atandukanye. Nanone kandi bakomeza kuvuga bati umutoza w'umuswa, abandi bati ntabyo ashoboye, abandi bati aratuzanaho sistemu z'iburayi, abandi bati ariko kutuvumburiraho. Ni byinshi byakomeje kugenda bivugwa kuri iyi mihanda. Rayon Sports se iri gutekereza iki kuri umutoza Julien Mete cyangwa se Yurian Mete? Hari amakuru mashyashya tubazaniye ariko kugenda avugwa kuri uyu mutoza, ndetse harimo n'ingingo ikomeye cyane ko ashobora kudatoza imikino y'igikombe cy'amahoro. Ibyo ni ibiri kurebwaho, ndaje nkubwire amakuru ahari. Ese koko imikino y'igikombe cy'amahoro ntabwo araza kuyitoza? Nimba atari buze kuyitoza, iraza gutozwa nande umutoza? Byahuhishwe cyane ko ashobora kuba agiye kongera amasezerano, aho ntiyakwicuza impamvu yagoye Rayon Sports ntiyahita yongerera amasezerano mu gihe yari mukeneye. Tugiye kubavira imuzi n'imuzingo. Kuri wowe udukurikiye bwa mbere cyangwa usanzwe udukurikira, kutarakanda subscribe urimo uracikwa cyane rwose, nkuru tugira tugutegurira umunsi ku wundi. Ushobora kuba utazongera kutubona nimba utarakanda subscribe. Kanda subscribe baribo cyane, ni sawa cyane rwose. Icyo bimara bijya bituma nyine ubona amakuru yacu mu buryo bwihuse kandi bwako kanya, kuko dukora inkuru nyinshi cyane. Wajya uzicikwa rero. Nimba wakunze inkuru ibuka ndeko iyo buto ya like, nanone kandi usige igitekerezo cyawe kuko ibitekerezo byawe birayobora uko wumvise iyi nkuru ndetse n'inyunganizi yawe. So ngo bimeze bite rero? Ni muri ekipe yambara uru n'umweru ni Rayon Sports. Iyi kipe iri iravuga byinshi bigiye bitandukanye, yamaze gutakaza igikombe cya champion. Abafana icyo bizeye ni igikombe cy'amahoro, ariko hari abakomeza kugenda bavuga ati igihe turi kumwe na Julien Mete akinize sistemu za ya gatatu gatanu kabiri, ati igikombe turiho turagitakaza, tureba igikombe ntacyo kabisa. Rayon Sports rero murabizi yigeze gutekereza uburyo yakongera umutoza amasezerano, nyine yigira igufa kumwe umuntu abashaka umuntu kubera imitekerereze wenda iri hasi, cyangwa se n'ibindi ari gutekereza wenda ntamenya, akaba yamurya sini cyangwa se akaba yamusuzugura, you know, wenda atazi icyo azabamo ejo hazaza. Kuri iyi nshuro rero ibyo biba biri kuba kuri Julien Mete. Julien Mete mu kwezi kwa gatatu hagati ndetse no mu kwezi kwa kabiri, ukwezi kwa kabiri kujya kurangira ndetse no mu ntangiriro z'ukwezi kwa gatatu, byavuzwe ko Rayon Sports ishaka kumwongerera amasezerano ndetse ngo yaba yanaramuganirije. Koko byabayeho? Kuko icyo gihe Julien Mete yahatanaga mu batoza beza b'ukwezi kandi yitwaraga neza. Byanashobokaga ko amanota yari asigaye ari nk'arindwi hagati na APR ashobora gutsinda imikino yari asigaje, akaba yakomeza kuyiruka inyuma hatarimo intera nini y'amanota. Uyu mutoza yanze kongera amasezerano, aravuga ati mube mwitonze ati nta kintu kinyirukansa. Aho ukabwira Rayon Sports ati nge hari abakinnyi nshaka ko mwongera amasezerano, nimumara kubongera amasezerano aba ari muzatekereza ko tuganira. Mubo nibuka yavuzemo Roger, avugamo muzamu Kadimendia, avuga Kalisa Rashid, aravuga ati bishobotse na Muhire Kevin nta kibazo. Ati byibuze batatu nimumara kubongera amasezerano, batatu muri abo na Muhire Kevin niyongeraho, muzabona ubuza kunganiriza twongera amasezerano. Ibyo abibwira Rayon Sports. Abaza kubibwira Rayon Sports nawe yegereye aba bakinnyi, kuko Rayon Sports icyo yari ishaka ni umutoza utsinda, kuko icyo gihe uyu mutoza yaratsindaga, yari umutoza mwiza atarazana ibi bya sistemu ya gatatu gatanu kabiri. Rwose n'abakinnyi bo muri Rayon Sports bariho baravuga bati iyi sistemu wowe uri kutuvumburiraho, ibyo ntabwo tubizi. Iyo tuba twarabyitoje muri pre-season byari kuba byumvikana ko byibuze tuba tumaze kuyimenya. Rero ni muri urwo rwego kubera imikino amaze adatsinda kuri iyi nshuro, we asa
nushaka kuza gutakambira Rayon Sports ngibe yamwongera amasezerano. Rero kuri iyi nshuro huko muri Rayon Sports batangiye gutekereza uburyo atatoza imikino y'igikombe cy'amahoro. Arazira iki? Nta kindi ari kuzira, nta kindi umutoza yazira ni rezilita, ni ibiva kuri tapi vero, ibiva mu kibuga. Nta kindi umutoza ashobora kuzira ubundi mu mupira w'amaguru ni ibiva kuri tapi vero. Umutoza ashobora kuba ari discipline, ashobora kuba akora ibi byose bishoboka ekipi ikamureka ikabyihanganira ibyo ngibyo, ariko ibyara kuri tapi vero ntabwo ekipi ibyihanganira. Hariya uruhambirizwa amasezerano agaseswa. Rero Rayon Sports yavuze iti, dushobora kubura igikombe cy'amahoro kandi tuzi ko twatwaye byibuze igikombe cy'amahoro turasohoka muri CAF Confederations Cup. Iyo dusohotse hari abakinnyi tugurisha tukabona amafaranga. Nanone iyo dusohotse abaterankunga batwongera amafaranga, siko ari bongera amafaranga, Canari irabongera kubera ko basohotse. Nanone kandi iyo twasohotse hari byibuze mu mikino ibiri twakira, kuko kurenga aho hari igihe bijya bigorana. Muri iyo mikino ibiri byibuze buri mukino twakira miliyoni 70, imikino ibiri ni miliyoni 140. Avuga ati uyu mutoza ashobora kuba yazitubuza. Kongeraho n'ayanda aturuka mu baterankunga bacu. Rero ngo hatangiye gutekerezwa uburyo atatoza imikino ya kimwe cya kabiri y'igikombe cy'amahoro. Biriho biratekerezwaho, ntabwo birafatwaho umwanzuro mu buryo bwaguranyije cyangwa se mu buryo bweruye. Ariko nibiba muzamenye ko mwabyumvishe kuri Verite TV. Ngiye mbamagezaho bari za ndani. Umutoza rero ushobora gusigarana iyi ekipe ninde? Umutoza mushobora gusigarana iyi ekipe mu gihe uyu mutoza baba bamwangiye ko yatoza imikino y'igikombe cy'amahoro. Uyu mutoza Mirebitsa Ayobonga ni ugomba guhita asigarana iyi ekipe urusanzwe ari fitness coach, ndetse akayisigarana n'umutoza w'abanyezamu Laurence Webo wigeze kunyura muri iyi ekipe ya Rayon Sports nk'umukinnyi kuri inshuro irimo nk'umutoza w'abanyegore. So ni gutyo bimeze. Ariko nanone ahantu hakomeje kuza dute atese umutoza uraza uhita umuhagarika nta kintu gihambaye yongeye gukora. Murabyibuka nta gihindutse umukino w'igikombe cy'amahoro uhari. Ni umukino nyine Rayon Sports aba yacakiyemo na Bugesera ubanza wa kimwe cya kabiri cy'igikombe cy'amahoro ku itariki ya 17 azabe ku munsi wo kwa gatatu w'iki cyumweru tugiye gutangira cyangwa se twamaze kugenda dutangira. Aho hagomba kugira hamaze kumenyekana umwanzuro wa nyawo. Ese baramureka toza iyi mikino cyangwa se imikino y'igikombe cy'amahoro bagiye kuyiha Rebitsa Ayobonga? Gusa Rayon Sports nka ekipi izi ukuntu ibihano biryana, gufata uyu mwanzuro bisaba kugira ngo ibanze itekereze kabiri, iyongere ishaka abanyamategeko, iyongere ikore evaluasi, iyongere irebe mu mategeko, irebe se duhagaritse umutoza nta bad impact nyine nta ngaruka mbi byatugiraho, bad effect. Icyo ngicyo bariho barakirebaho. Gusa nanone kandi bamwe mu banyamupira bagiye batandukanye bakavuga bati bamurekina n'ubundi bisa n'ibyarangiye. Ariko yego nibyo, nibamureke atoze imikino ya shampiyona. Bamwe na bamwe ni ngutyo bavuga, abandi bati natoze imikino ya shampiyona y'igikombe cy'amahoro bayihereze Rebitsa Ayobonga yayibyimba, yayibyimba. Ku rundi ruhande ndakwibutsa ko Mohamed Wade agiye kurangiza returu yose adatoje, ari kuri payroll y'abakinnyi, ari kuri payroll ya Rayon Sports ahembwa, bategereje kugira ngo asoze amasezerano babe bacano bazima ace uruhande rwe nyine ajye muri Mauritania cyangwa se mu yandi makipe amwifuza, bashaka undi mutoza wungirije. Gusa kuri iyi nshuro ibyo kongera amasezerano Julien Met Rayon Sports ti stop, ntibishoboka. Abanyamupira cyangwa se abakunzi ba Rayon Sports bakomeje kugenda bavuga mu bitekerezo bigiye bitandukanye, bavuga bati ndabizi no muri iyi nkuru muraza gutanga ibitekerezo, bavuga bati se umutoza ni mwiza ariko nta bakinnyi afite. Buri muntu agira ibyiyumviro byo kuri ekipe ye.
yemwe nakizi uyu mutoza hari benshi bavuga ati ngiye twari dufite abakinyi nta mutoza twari dufite none tugize umutoza nta bakinyi dufite yego nibyo ku rundi ruhande wamwumva batswati umutoza nta bakinyi bari kuri equilibre yo kuba batwara igikombe cya champion abahari kusagira ababyeyi kuri Sport nimushaka gutwara igikombe cya champion igende igure 11 abahari sinzi zizabashyira yabagira basimbura substitute birabareba ariko igomba kugura 11 kandi kabagura kare kugira ngo champion izatangire baramenyeranye suza 2024 2025 baramenyeranye byibuze mbere gato y'iminsi 21 kose zitangira aho bakinyi bose kaba yarabaguze ubundi bavuga ko ibyumweru bibiri umutoza bayamaze kumenya bakinyi ariko biba byize yamaranye nabo ibyumweru bitatu baba bamaze kumenyerana buri mukinyamuzi ndetse n'abakinyi ubwabo bamaze kumenyerana bamaze kwiadapta uko bazajya bakina ndetse n'umutoza yamaze kuba adapta system ashaka ko cyangwa se kuba settinga kuri system ashaka ko bakina hano kuri Vitality TV tuzajya tubagezaho utuntu twubwenye so n'ubwo bimeze bya Julien Met ntabwo birafatwaho umwanzuro weruye ariko ibyo byo byatangiye gutekerezwaho rwose nta n'igihindutse bishobora gutungurana cyo bari kureba ni ukureba se ingingo zishobora kuturengera duhagaritse uyu mutoza agakomeza agahembwa ariko imikino y'igikombe cy'amaro ntayitoze hari ingaruka byatugiraho niba mara kubona nta ngaruka mbi byabagiraho araza guhagarikwa imikino y'igikombe cy'amaro muraza kubona Rebitse Obanga ariwe uriho urayitoza rwose nta gihindutse ngo nibitagenda neza bara mureka ariko nyine urumva ko baraba bakoresheje imbaraga nk'izo ubwiyahuzi bamureka komeza toza imikino y'igikombe cy'amahoro so ni ngutyo bimeze Yahia for uyu nge ni Sezerano Verite turabashimiye cyane mukomeze mugire ibihe byiza.